N'urukweto mbagurira urwa 25, nta mwana ujya unyaka inkweto y'icumi. None uyu munsi nafungiranywe n'abana nibyariye. Aha ni mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo, niho haramutse havugwa inkuru y'umubyeyi wafungiranywe mu nzu ye yubakiye, aho iyo nzu yiyubakiye abahungu be babiri yibyariye bakuze basoje segonderi bayifashe bakayimufungiramo. Byatangiye ute cyangwa se byatewe n'iki kugira ngo aba bana b'abahungu be babiri b'abasore bamwifungire? Bana natwe muri iyi video maze usobanukirwe byose ku buryo burambuye. Kimbabaza kikantera agahinda ni uko barangije amashuri bose ni njyewe ubarihirira, biramvuna, nkemera nkabura ipantaro, nkambara inkweto imwe. Byose uko byatangiye ubwo bafataga inguzanyo ya banki, ndetse iri deni rya banki bari bafashe bashyizeho uburyo butandukanye bwo kugenda baryishyura, ariko ubwo buryo ntabwo bamenyesheje abana. Ndetse aba babyeyi b'abana bombi hari ibyo batahurijeho bituma batandukana. Mu minsi ishize rero nibwo uyu muryango wari wagurishije inka, abana bahita basaba uyu mubyeyi wabo ko yagenda akishyura ideni rya banki. Bijya gutangira rero, uyu mubyeyi yabyutse nk'ibisanzwe, aragenda ajya kuri banki abitsa amafaranga, ariko ukurikije uko yabisobanuraga ntabwo yasobanuraga ko yishyuye ideni rya banki, ahubwo yari yabikije amafaranga kuri banki. Ubwo uyu mubyeyi yatahaga, abana bamwegereye baramubaza ati: "Se amafaranga wayishyuye ku ideni rya banki?" Uko uyu mugabo yakomezaga asubiza, byagaragara ko atashakaga guhita asubiza abana be ibyo yakoze, kuko nk'uko yabyivugiye yavuze ko yari ari gusenga, bakaza bakamugana aho yari ari gusengera bakamubaza ati: "Ese wishyuye ideni rya banki?" We yahise abasubiza mu magambo ateye utya: Se inti ibyo birabareba ko banki nararanyije nari kujya kuyishyura amafaranga atanuzuye ayo mfite? Ibi byose abana babimubazaga ubwo yari afashe umwanya ari gusenga. Yakomeje avuga ko ubwo yari ari gusoma ijambo ry'Imana aribwo abana babiri b'abasore biwe yibyariye baje bakamubaza nk'ababaza umwana mutoya. Mu bisubizo basubizaga, nk'uko mubyiyumviye, yababwiraga ko amafaranga yagiye kubitsa yari makeya, atari yuzuye ku buryo yari kwishyura ideni rya banki icyarimwe. Gusa aba bana be bakomezaga babaza ati: "Se none se ubwo uracyafite mu ntoki?" We agakomeza ababwira ati: "Nayajyanye kuri banki." Hashize akanya gatoya nibwo aba bana bisohoye bo ubwabo bareba umutungo wa se, ubwo ndavuga inzu ya se, baravuga ati: "Iyi ngiyi twahindura gereza." Hashize umwanya mutoya cyane, nk'uko twabivuze, uyu mubyara ari gusenga, yagerageje gusohoka asanga abana bakinze, ndetse aba bana bakinze rwose babika n'agafunguzo. Byibuze gereza iyo ushaka kwihera cyangwa kwihagarika uratabaza bakaza bakagukingurira bakakujyana mu bwiherero. Gusa uburyo aba bana bafungiranye papa wabo, we yabuze n'uburyo bwo kujya kuri tuwarete. Mu magambo ababaje, ubwo biriya bikomeye byari bije, uyu mubyeyi yitabaye utya: Kwiyeranja nk'umuntu w'umugabo nkanyara aho mbonye hasi nta kibazo, kuko nagize ikibazo cyo kwihagarika, ariko icyo kwituma cyo nta n'ikibazo nagize. Nk'uko mubyiyumviye, ikibazo yagize ni ikibazo cyo kwihagarika gusa, ariko nabwo yarebye uko yiyeranja yihagarika mu nzu ye. Amashimwe yari afite ni uko ibikomeye byo byari bitari byaza, kuko iyo biza ubu ngubu biba bimeze nabi mu nzu yiwe. Nk'uko twabivuze, twavuga ko uru rugo rufite ideni rya banki ruri kwishyura, ndetse uru rugo rusa nk'uruteye imbere kuko rufite ubucuruzi. Ubwo bucuruzi akaba aribwo buvamo amafaranga yishyura ideni rya banki buri kwezi. Ubwo umunyamakuru yegeraga aba bana ajya kubabaza icyatumye bakora ibi byose, abana baruciye bararumira, ariko abaturanyi bari bari aho byose babireba bo bababaye cyane, baratekereza baravuga ngo bashobora kuba bashukwa na nyina, kuko nk'uko twabivuze aba babyeyi babiri hari ibyo batumvikanyeho baratandukana. Ubuyobozi bwaje kuhagera butabara uyu mubyeyi, ndetse ubuyobozi bwanavuze ko niyo umubyeyi yaba ari mu makosa atagomba guhanwa utya. Ni nyuma y'inkuru nyinshi tumaze iminsi tubagezaho, aho hari inkuru twabagejejeho y'umusore wanze guhamba se kubera ko ise yaritabye Imana atamusigiye imitungo. Yakomezaga avuga ko adashobora gukora ikosa na rito ryo gufata umubiri wa se ngo awushyingure atarahabwa imitungo. Ndetse ikibazo cy'imitungo gikomeje kugenda kizamura ubukana hirya no hino mu gihugu. Ndabashimiye cyane ababanye natwe muri iyi video. Ni video yagarukaga ku mubyeyi wafunzwe n'abana be, abo bana hari ibyo batumvikanyeho. Njye nitwa Jolivier, Imana ibarinde.